Kendo ntabwo nabimenya byose ariko nzikonza bimenya nikuki turizwa ibyago biriho kandi ibyo mugiye nikuki nikuki turizwa ibyago biriho kandi ibyo mugiye nikuki turizwa nikuki turizwa ibyago biriho kandi ibyo mugiye nikuki turizwa nikuki turizwa ibyago biriho kandi ibyo mugiye nikuki turizwa nikuki turizwa ibyago biriho kandi ibyo mugiye Yesu Yesu nzikufita magari bihumbi harimo nicyo wankeneye nicyo wampitiye mo ni ukugira ngo ntagere mu ishuramaho nicyo wampitiye nicyo wampitiye mo ni ukugira ngo ntagere mu ishuramaho nicyo wampitiye nicyo wampitiye mo ni ukugira ngo ntagere mu ishuramaho Icho wampitiye icho wampitiye ono kugira ngo ntagere mu ishuramaho Icho wampitiye icho wampitiye ono kugira ngo ntagere mu ishuramaho kandi ngukweriya kandi ngukweriya najyanwe n'ingoga najyuko nikoza mbabwise ubw'ibyago byose bizaba bishize hariho guhimbaza imana ubw'ibyago byose bizaba bishize hariho guhimbaza imana ubw'ibyago byose bizaba bishize hariho guhimbaza imana ubw'ibyago byose bizaba Oh, God.
ongera uzamura amaboko icara uzamura amaboko yawe haleluya amen haleluya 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 amen haleluya haleluya uriya muntu turebana uwo nguwo weho winyuma mbona umuntu araje gukura amaboko ku mutwe numva izwi rimwe ngo mumbwire ngo imitwaro yari imuvunye nyimuvanyeho nabonaga wikoreye amaboko wikoreye amaboko ufite agahinda ijwi riransanga rirambwira ngo umbwire ngo uri munsi wa none imitwaro wari wikoreye imana igukuyeho Hallelujah ariko Hallelujah ariko Hallelujah ariko Hallelujah Hallelujah zamuri mani cyubahiro mani ransanzira mwira nkubwire ngo agahinda wazanye hano imana igakubisa ishoti kavuye kuri weho imana iransangira mwira ngo umunsi wa none imana ihindura amateka y'ubuzima bwawe ugiye kuzabyibonera n'abandi bazabimenya ko basenze imana ishobora byose imana ihindura amasezerano imana ihinduye amasezerano baguhaye ukaba ngo ntagazasohora uyu munsi wa none arasohoye kandi imana ambwiye ngo yakubabariye tumbaze ibyo yakubabariye duhereze imana icyubahiro mama haguruka gatoya ndimo niruka nka ntagaruka mu mwanya ariko mbonye hari ibintu byari bifungutse fata ku mutima wawe imana iramenye kurinze kurwara umutima imana ikurinze kurwara umutima kabiri imana ivuganye n'ubuzima bwawe ngo nkubwire ngo uhereye aka kanya umurozi wagenzaga umubiri wawe imana imukuvanyaho uyu munsi wa none wabyukaga wumva wavunaguritse umurozi amaze igihe kirekire unahora usenga ngo uyu murozi imana izamunkiza ryari ariko ndagutangariza ngo umurozi avuye ku buzima bwawe ntago azakugaruka uyu munsi wa none imana iramudemobirije imwirukanye ku buzima bwawe ntazongera kuguhangara ntazongera kugushobora ni ko Uwiteka avuganye nawe twese haleluya ariko haleluya tena haleluya haleluya tena haleluya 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 Rudomo haguruka gatoya mbonye uri kuri moto moto nsha wakiriza mu mahembe ukanda wakiriza mu mahembe udatera umugeri unyura ku bantu mbona abantu baratangaye noneho moto wagendaga nk'utari wakayimenye neza ariko ukarwana nayo ukayitwara ngiye kubona mbona ugeze mu santire abantu bose barasaba ngo muze murebe Rudomo moto none hazanye mbona ni moto idasanzwe n'izi moto zisanzwe mbona ni moto kimoto kinini cyiza gifite fromire kitari cyo gukora tagisi nk'izi zidufite za gikumi mbona ni moto yihariye imana irambwiye ngo uyu munsi wa none moto itashe ku buzima bwawe haleluya ariko haleluya kabiri imana irambwira ngo ubwire uyu munsi wa none inzandiko z'ijuru ziranditse ngo imana ikwimuye hariya utuye imana ikwimuye hariya utuye imana irahakwimuye imana irambwiye ngo igutushe mu mujyi niko ivuganye nawe haleluya ariko twese haleluya ariko haleluya tena haleluya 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 ariko haleluya amen so hagarara imana irambwiye ngo kubwo uyu munsi uri mu bantu mwese nigeze ngutumira nagiye kubona mbona uraza natora kugutumira imana irambwiye ngo urugendo rw'amasengesho ukoze rw'uyu munsi ruvanye ibitaro by'ibyumweru biri ku mudamu wawe nari ngiye kubona mbona afungutse ikintu bita umugongo ahita agira za ndwara z'abadamu abadamu bahita babyumva zitwa kuva arava bidashira imana irambwira ngo imana yo mu ijuru ishobora byose yanze ko wafata urugendo rw'ibyumweru urujye muri umugore wawe imana ikurinda iyo umugore twese haleluya ariko haleluya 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 komeza uhagarare ndacyaguhanurira mwavuze ngo amen ariko amen imana irongera iransanga irambwira ngo nkubwire ngo uyu munsi wa none ikugurishije umurima cyangwa iguhaye umurima wa miliyoni n'igice wa miliyoni n'igice mbona uguze mwavuze ngo amen ariko amen haleluya haleluya imana irongera irambwira ngo iguhaye urugendo rw'umugisha rwihuse
uri vuba urwa rugendo usaza uri guseka dukomera imana amashimwe cyane haleluya ariko haleluya twese haleluya bizamuri imana icubahe kere imana irambwe nkubwire sinza hutuye senera nahagera ariko imana irambwiye ngo irakwimuye iyo ntago ikwimuye kubera ko ikuvanye mu mujyi numvishije imana imbwiye ngo igushize ahantu hagutse imana iransanga irambwira ngo mbwirira mushiki wawe ntagazahora yishura banyiri inzu imana irambwira ngo iguhaye inzu kandi nawe uzagira abapangayi bazakwishura nkuko wishura abandi niko imana ivuganye nawe haleluya ariko haleluya komeza uhagarare mama imana irambwira ngo bazakwishura ukwezi kuzapfa bibwirize nkuko nawe itariki zirangiye uhangayika bazakuriha imana irambwe ngo iguhaye inzu iyo nzu ije gutunguye ntaguza bipanga mu mishinga kizaba nk'igisasu gituritse bumve ngo kerera imana imuhaye inzu wimbaza ngo mwene diri hano urangira izanyura uko ni kuwiteka avuganye nanjye icyambwiye ukambwiye ngo aguhaye inzu tumukomera amashi niba ntashari mufite haleluya ariko haleluya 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 kandi imana nkore irambwira ngo ikimenyetso cy'urufunguzo ugihagurukanye mu uyu mujyi wa Musanze ukijyanye Kigali niko imana ivuganye nawe twese haleluya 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 ugihagu aha amen aha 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 urakihagurukanye utwaye urufunguzo rw'urugo rwawe muraho bonye umujyi wa Dar es Salaam kuri wewe numva ijwi rirambwiye ngo imana ikugabije Dar es Salaam mu mujyi wa Dar es Salaam Tanzania ugiye kwakira urugendo rujya Dar es Salaam kandi urwo rugendo imana izubahishiriza kuri wewe icyambereza gukoresha iby'ubutware icya kabiri uzahura n'igitangaza ku buzima bwawe utigeze uhura nacyo kuko umuntu azahita haguruka avuye ngo nkwemereye iki bigutungure wikubite hasi mu yandi magambo maze iminsi n'igisha igitangaza cyitwa co guhera uzamera nk'upfuye ho gato wongeruzwe ku bigitangaza imana izagukorera mwavuze ngamene ariko haleluya ariko haleluya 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 twese ibiganza hejuru haleluya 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 waje gusenga imana ivuga igasobanura ibyo abera bicaye hano tambuka intambwe itatu kere hagarara aho ngaho imana irambwiye ngo ikuvanye mu mubabaro umaranye imyaka n'imyaka ikwinjije mu gisubizo amarira warize imana irayahanaguye kere mbivuge imana ndabivuze kugira ngo abantu bazamenye ko hari imana ishobora byose haleluya haleluya amen haleluya ngo titire abantu bakwanditseho iziteshije agaciro nawe titire zituzuraga ugiye kwivuga imana irazuzusha imana titire umwanya bakwanditseho imana iwutesha agaciro amen iyihesheshe agaciro inyugute wandikaga ntuzirangize imana iguhaye kuzandika wahereje imana icubahiro ubwo rero iyo ngeze aho ngaho mpita njya mu mwuka wa Natani haleluya ariko mpita ninjira mu kirere cy'umwuka wa Natani ngahanura nka Natani mwavuze ngo abe ariko haleluya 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 nza umugabo ubimahamya ndabizi neza ko uri inshuti yanjye none byaba inshuti burenze imana igiye kugukora surprise aya mezi ari kurangira twinjira mu mwaka ugiye kubona imana idasanzwe ku buzima bwawe uzamenya ko amen uzamenya ko waraye Musanze uzamenya ko wahuye n'umuhanuzi watumwe n'imana reka tuvuge ngo amen ariko haleluya ariko haleluya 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 ariko haleluya thank you
Amen. Mama yicarire. Icara mu bisubizo byawe. Ibyari bikwicara uyu munsi utashu byicariye. Yego. Mwavuze ngamene ariko. Amen. Amen. Bonye darapo rizamuye kuri bawe kare. Rirazamuye idarapo. Rirazamuye. Rirazamuye. Ugiye kwakira messages izitatu zikurikiranye. Kwa kuno umuntu mona ka message amenya gahita sohoka atari yitegura guseka. Ugiye kubona utu message dutatu. Kandi tuje twikoreye. Two twa message uzajura barankangurutya. Sivuge. Ugiye kwakira message. Muraho neza. Ariko abantu bakuri social media baransetsa rero bavuze ngo amen ariko apostle haguruka wumve icya mbere Imana imbwiye irambwiye ngo urugendo rwawe uri hano muri Musanze hano kwa Sekazuba Jean Damascene aha waje kuvuga ubutumwa ikintu cya mbere Imana igukoreye ikurindiye umugabo impanuka ikomeye cyane gatatu simvuga kuri kabiri ndakigura ko nyuma kamvuga icya gatatu ikurinza amahembe atatu ntago waruya waruyoherejwe kiri mu iki gihugu ukigera mu rugo waruzasanga wapangiwe bakagukubita amahembe atatu agafunga umutima ukarwana nayo usenga bikagira no wandikira abantu ngo bagufashe gusenga Imana yo mwijuru ukorera irambwe ngayo mahembe ntazagera ku buzima bwawe Imana irambwira ngo ntaga barozi bazaririmbira kunesha kuri wewe ahubwo uzaririmbira kunesha ku barozi niko Imana ivuganye nawe uragenzwa ku manywa na nijoro Apostle Dorcas uragenzwa na uhagara aba bahateze ariko Imana irambwiye ngo ntaga barozi bazaririmbira insinzi ku buzima bwawe ahubwo uzahora uririmba insinzi zitsinda barozi twese amen ariko haleluya ariko Hallelujah! Sinzi imoto kugendamo ntuyimbaze waba ugenda na moto waba ugenda na matatu waba ugenda n'imodoka ntuyimbaze yuko Imana imbwiye ngo iguhaye imodoka igiye kwica umuzimu niko Imana imbwiye iguhaye imodoka iri special Imana iguhaye imodoka ndayibonye imodoka nziza cyane mbonye imodoka nziza cyane ndongera mbona iyerekwa mbona urugendo rwo kuja mu Bubiligi numva ijwi rirambwiye ngo igihugu cy'u Bubiligi Simbi zirimo kigiyemo inshuro zirenga itanu cyangwa umwe cyangwa utari wakijyamo ariko Imana irambwiye ngo uyu munsi wa none ikibari kikujyana mu Bubiligi Imana amaje kukivivura twese tuvuge ngo amen ariko Aleluya Aleluya ariko Aleluya nagiye kubona mbona ukuboko kwawe kw'iburyo gufashwe n'abagabo batatu waratu noneho tukimara gukomera Imana amashi mukoresheje munyemerere dutunga ibiganza tuvuge ngo Imana izakomeza imukomeze kabisa akiyivuga niho numvishije irijwi ry'indirimbo rimanuka rimbwira rivuga ngo ariko Mana waraturengeye Dorcas yavugaga ubuhamya bwe ingahita nanjye ntekereza urugendo rw'ubuzima bwacu kavuga ngo ariko Mana waraturengeye apotse Imana iguha umugisha cyane kandi kubwo kuvuga imirimo y'Imana yakorewe ku buzima bwawe Imana izabana nawe
bibiri ijambo ry'Imana reba ngo ntimukagire ubwiru ibyo nagize nte ibyo nabakoreye. Rero ubuhamya ni ikintu gifasha umuntu wese uhamagawe n'Imana, kuko turafite abakristo benshi cyangwa turafite abantu bose baza mu rusengero, akaza mu rusengero akeneye kugira ngo yumve ko Imana imuvugaho gusa, ariko niba ari ikintu kinkomeza ni ikintu kiri imirimo y'amaboko Imana yakoreye umuntu nk'iyi. Mwavuze ngo amen ariko. Umuntu waje kumusunikira mu rwobo bakubita umuhoro, Imana ifata ukuboko irangiza imukuraho. Ubwo se Imana yatumye adapfa ikamurinda, yananirwa gukemura ikibazo cyakuzanye hano? Yananirwa kukuvana mu bukode? Yananirwa gutanga amafaranga? Imana irigiza y'urupfu? Hereza Imana icyubahe. Mumfashe gatoya, hari abahanuzi, hari umuhanuzi tuvuganye gatoya, hari iyerekwa afite iteraniro. Mumfashe tukiri mwanya amavuta dusome ijambo ry'Imana, dufate Bibiliya, dusome mu byakozwe n'intumwa 28. Murongo wa mbere avuze ngo tumaze gukira tumenya yuko icyo kirwa cyitwa Merita. Bene gihugu batugirira neza cyane, baducanira umuriro, batwakira twese kuko hari imvura n'imbeho. Ariko Pahuro amaze guteranya umuganda w'ingwi arazicana, inshira iva mu muriro imuruma ku kiganza. Bene gihugu babonye icyo gikururuka kirereta ku gikonjo cye, baravugana bati ni ukuri uyu muntu ni umwicanyi, nturora nubwo yakize mu nyanja idacurwa kibera, ntibimukundira kubaho. Ariko akunkumura icyo gikururuka mu muriro ntiyagira icyo aba. Babandi bategereza yuko ari bubyimbe cyangwa ari bupfe akindutse, ariko bamasa umwanya munini bakibitegereje babona ntaca abashye, barahindura bati ni Imana. Amen. Twese haleluya ariko. Haleluya. Haleluya ariko. Haleluya. Haleluya ariko. Haleluya. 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 Ndashaka kugira ngo tuganire kuri iri jambo gatoya tugendera mu mavuta y'umukozi w'Imana uvuye hano. Iri ni ijambo rya Pahuro. Dusomye ku migambi ya Pahuro. Ubwo yafashwe nk'imbohe ajyanwe mu rukiko, bamujanye bamuboshe agaciro afite, abari bamutwaye bamubonaga nk'umuntu usanzwe, ariko muri Pahuro harimo umwuka w'Imana. Hari ijambo yavuze aravanga ibindi byose uzabyihorere ukomeze gukiranuka. Niba ari ikintu kirwana kigakiranuka kigatsinda urugamba ni ijambo ryitwa gukiranuka. Ni naryo Yesu yatsindishije Satani aramubwira ngo handitswe ngo. Haleluya ariko. Haleluya. Handitswe ngo ntukagerageze umwana w'Imana ikintu bita gukiranuka. Gukiranuka yakavuzeho cyane kuri Yakose Dorokasi yatsindaga ruriya rugamba, si uko yari umunyamasengesho ukomeye gusenga arasenga akazamura n'ijwi, si n'uko yahanuze. Icyatumaga Dorokasi atsinda izi ntambara zose adusobanuriye ni ugukiranuka. Mwavuze ngo amen ariko. Amen. Haleluya. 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 Ngo baramufata ngo bageze mu nyanja itacurwa kibera, umuyaga urahaguruka, umuyaga ufata ubwato, umuyaga ufata inkuge, babandi bigize ibihangage, babandi bigize abanyabwenge, bose bagira ubwoba baravuga ngo akabo kararangiye. Maze ngo Pahuro ngo arababwira ngo muhumure, nubwo umuyaga ari mwinshi, nubwo mboshe ntabwo umutima wanjye uboshe, nubwo mboshe ntabwo ikindimo kiboshe, ngategeka umuyaga ugira ute uratuza. Nubwo uyu muyaga wari warangije kumena inkuge wari winjiyemo, ariko watujijwe nuko Pahuro yasenze Imana. Ngo baramujana ngo bari banyagiwe abenshi kuko ubwato bwagendagaho bakubita, bari bagize n'umwanya
wo kugiraho kunyagirwa bahura n'imbeho ikomeye noneho ngo begera ikirwa cyitwa Merita ngo barava ngo byashoboka ko twagera Merita tukongera tukagarura ubuyanja bibiri jambo ry'Imana tubwiye ngo bene gihugu bababonye ngo babacanira umuriro bageze ku kirwa cyitwa Merita ngo babakira bose banezerewe ngariko wawundi udafite agaciro wawundi babonaga ko ibye birangiye bamutegeka kuja guteranya umuganda w'ingwe ngarawuzana kanze nkubwire nshuti yanyu ibya mbere ntago bemeye ariko icyo Imana igiye gukora uyu munsi baremera haleluya haleluya icya mbere cyarabaye ubereka ko Imana ishoboye ntibabyemera icya kabiri kiraza ntibabyemera ariko uyu munsi wo kuwa kabiri iyi tariki ya 18 Imana igiye kumanuka irakora bemerehereza Imana icyubahiro noneho ngateranya umuganda w'inkwi arangije kuteranya ngo arazicana mu kuzicana Imana yo kabyara nahishatse kwemeza abamaze iminsi basozugura Pawulo kari Imana ishobora byose nginshira iva mu muriro isimbukira ku kiganza cya Pawulo ngira muruma ngo babandi ngo babibonye barava batuye umugabo yatubwiye ngasenga Imana uyu mugabo yatubwiye ngarimo Imana uyu mugabo yaje hamye Imana uyu munsi ni mukize iki gikururuka turamenya ko ari Imana haleluya ariko ngo Pawulo ngabonye yanzoka yinshira ingarayifata haleluya ariko haleluya arayifata arangije kuyifata imbere yabo bareba bose bamwitegereza bavuga ngo ibye birarangira ngarayifata ikunga muri hehe mu muriro baravanga nubwo kigiye mu muriro ca murumye ntagarabaho agiye gupfa cindutse ngo hashira umwanya munini babona Pawulo ntacabaye ubuntu bw'Imana buracyari kuriwe ngo babyitegereje ngo bahindura izina baravuga bati ni Imana reka uyu mugoroba Imana iguhindurira izina reka uyu mugoroba Imana ihindura izina ku buzima bwawe zamura Imana icyubahiro Imana ihindurira ryemeye ariko uyu mugoroba hari izina Imana igiye guhindura tuyizamura icyubahiro haleluya icyo bita gukiranuka iturufu rigezwe kinjana turimo isi yose ifite dufite abahanuzi ejo nari ndi muri Kigali mbwira abantu uwafata abahanuzi bari batuye mu mujyi wa Kigali sitade amahoro yakuzurika nasaguka ari kuje gupima ugasanga bavuga ukuri ntiwasanga na kimwe cha gatatu kirimo kuko hari abahanura ku bwa business naje kumenya namakuru kubarange nturuka mu caro ngo hari n'abafite akazi ko guhanura gusa akaba hanura umuyobozi runaka ariko kazi ubwo ntiwamubwira ibyago abone nka babandi Mikaya yavuguruje bari kubwira umwami ahabo ngazatabaruka amahoro bahoraga bamanura ubuhanuzi bw'amahoro ngo n'amahoro n'amahoro mwavuze ngo amen ariko amen haleluya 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 ariko insinzi nyakuri iranga umuhanuzi watumwe n'Imana aho Imana iri ahora atinya icyaha agatinya gukora ikosa yanakwibesha rya mucika akagira ubwoba nigeze gukubita kano gahungu kanjye kawaze kabyina hano kabaga kanyuma ariko wabona mu rusenyo gakora ibintu akabagira gate ndagakubita rwose sinzi ukuntu kandi akaje mba ndakubise mu gukubita nanjye mbita mfata agakapu njya kuvuga ubutumwa narazamutse ngeze hejuru y'iwanjye numva ijwi ramwe ngo ugiye mukubise nabi ahitazana izo sinkangurica mba nkubise umutwe hano mugeri hano kandi nzi nkubise gahoro abavuye amaraso mu mazuru ngeze ruguru ijwi rirambwira ngo uza amaraso uvushije subira uje kumusaba imbabazi naje ndi gutitira numva gushite gutambutsa ibirenge biranga ndaza nguri atseri ntago ndi kubesha nabanitseri mbabarira imbere y'Imana mbabarira ngusabye imbabazi n'Imana yo mwijuru kandi yari yakoze ikosa ari umwana wanjye n'Imana yo mwijuru imbabarire ariko nshaka kugira ngo numve ijwi ryawe rimbwe ngo ndakubabariye umwana Imana iramukoresha arambwira ngo ndakubabariye n'Imana ikubabarire
mwavuze ngamiye nariko amen haleluya haleluya akimara kumbwira ngo ndakubabare n'Imana ikubabarire naramugende none wamfasha ko nari nagusize ugakaraba tukajyana mwivuga butumwa arakaraba akubitama gakoti turagenda dimbaza Imana nange mvuga ubutumwa niba ari kintu Imana ikunda mwavuze ngamene no gukiranuka hereza Imana icubahira haleluya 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 ubundi abahanga mu buryo bw'umuka baravuga ngo umuntu ukiranuka ahora satira ubwiza bw'Imana uko ugenda ukiranuka uko ugenda ugira ibyo wirinda ukagira nibyo wanga ni kugenda ustatira gusa niki n'Imana naho niyo urumu uzarebe dufite menshi bakakubwira mama naho niyo ugiye ukora ibya ugenda utandukana n'ubwiza bw'Imana ngo bakimara kurya kumbuto ngo bahise bahinduka bambara ubusa ubundi cyaha kikuganisha kure y'Imana gukiranuka kugusunikira hafi y'iki y'Imana hereza Imana icyubahiro haleluya umbe gitangaza gikomeye ngubwo Mose yatandukanaga nabakajya ku musozi wa Sinai yamara kuvugana n'Imana ngo uko yavaga mu Bisirayeli siko yagarukaga ngo yagarukaga ari kubengerana mu maso kuko yahoze yegeranye n'Imana gukiranuka kwawe kukwegereza Imana kugwitandukaniro ry'abapagani hereza Imana icubahiro haleluya haleluya nigeze kujya rimwe kuvuga ubutumwa mwanza Tanzania cyari binago ico gihe nari mfite urugamba nashatse kuvuga rukomeye pe rukomeye cyane uri mu ntege zawe kuko na uteremutse gato wanakora n'ibya noneho ngeze mwanza bandaza muri hotel nziza pe ndaye muri hotel kabona abakobwa bari gutegura ku gitanda buri kanya nkabona utuntu bari gushaka kwikoresha ariko nkamenye icyo bashatse kuvuga kabona utuntu ke yateye ubwoba niki natekereza umugabo maze imyaka iminsi 15 muri Tanzania nareba ngasanga ba gitifu nti bari kundeba na ba rudomoro kavuga nuwashaka ubuya bikora numvishijwe ndambira ngo sekazu nje wavanye nawe muri gereza ukati imyaka 10 inka kuvaniraho igihano ugataha warasinda akanyango karwana n'abantu bakagufunga ibuka Imana itangira kunyereka nk'ibyo Dorcas yavuze inyereka impfu zose nanyuzemo irazinyereka nge ndazirondora nka Dorcas inyereka ubwo nafashwe mateko ngakubitwa bakagenda bazi ngo napfa inyereka byose inyereka nuko iwacu bambonaga bakampunga ngo nteraga umwaku inyereka n'ukuntu abantu bari kunyegera inyereka ubuzima bw'izima je kumpa irambira ngo none ugiye kumpemba irambira ngo rero ntago urari kukureba n'inshuti ntiziri kukureba ariko njye bandi kugira gute ni kukureba dore ikintu kisha abantu ntago bagitinya amaso y'Imana ahubwo batinya amaso abagenzi babo yamara kumuhunga akabatika nkore Gaspari nta uri kundeba Donata nta uri kundeba kanze mbabwira inshuti yanjye mu guhamagarwa kwawe nuho rutinya Imana Imana izabana nawe hereza Imana icubahiro haleluya haleluya naratashe mbwira umugore wanjye namubwira njisheri umva nkubwire icyambere nkubwire ntitwasezeranye hehe sinavuze ngo tudatandukanwe n'upfu ati ndamubwira numva nkubwira ikintu gikomeye burya ntago ngutinya weho hirya nagukwepa arundi mugabo nasezeranye nawe bwa mbere utandukanye nawe uwo bitu witeka twagiranye indahiro zikomeye uwo utari wamenya wa wundi wamvanye hariya mwisoyo y'ibyaha uyu munsi akaba mpaye agaciro uwo mugabo niwe ntinya hereza Imana icubahiro Paulo aravuga ngo ngiye kubereka Imana tugendana babandi ngo bategereza kari mu byimbe ariko ntiyagira icyo agira ate aba niwegera Imana amakuba n'ibyago ntihaca azagira ate azagutwara tuyizamurira amaboko haleluya haleluya ariko haleluya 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 hari abagabo nakunze baravuze ngo naho yadukiza cyangwa ntidukize haleluya ariko mukanya ntibamutubwiye wowe sinzi umuntu amutwigishijeho ngo naho bararira ngo naho yadukiza
cyangwa ntagira ate tatukize ntabwo twakorera izindi mana mwavuze ngo amen amen hereza imana icubahiro haleluya amen haleluya haleluya imana ngendeshe mu ndege nayifotorezo bene washoba kuba ngo ni ndege yapfuye ngo ntago nayigiyemo ngo niyo ndi kwifotorezaho bakakanga mbanze kubyemera narifotoje ngeze Dar es Salaam ndakubita nkangurya mba nohereje abantu nga ngo yasanze ikidege cyapfa ari kwifotoza ngari kwerekaka imana mugendeshe hereza imana icu ejo bundi noneho ndi Kanombe ngiye na Nairobi noneho ndifotoza ndabaha mbereka ndabereka noneho umwe muri barababwira ati sha ntago yapfuye n'inzima mwa ati uko mbonye n'abantu bari kuzamuka bari kwinjiramo n'ese abantu bose bari kugira mu yapfuye tushimira imana yatuvanye kure mwavuze ngo amen ariko amen haleluya ariko haleluya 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 bo bategereza karibu byimbe ntiyagira icyo agira ate aba iminsi bakubariye ngo uzamara kwisi iyo uzayirenza uzagira n'imyaka tacu uzaba kukusenga imana ishobora zose za muri imana icubahe haleluya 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 ugihagarara n'ugitanga ubu buhamya nakirijwe kuri wewe imana yambwiye nkubwire ngo akanwa kawe ntago garcyaye ngigiye kugarcyaza bundi busha garcyaye umva igiye kugarcyaza bundi busha uzi gucyaza ku imana kanwa uzi imana ukuntu icyaza kanwa icyaza kumuko icyaza kanwa ukajya uvuga mu kanwa no kuri konte hari ikintu gifatika biri mu rikorwa buri umva imana igiye gucyaza kanwa mwavuze ngo amen ariko amen haleluya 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 haguruka nkubwire imana irambwe ngo uzaba mu bakozi b'imana bakize bafite amafaranga kandi ayo mafaranga yawe azaja nagaragara abantu bagira amafaranga ntagaragare azaja nagaragara imana yambwiye ngo amafaranga imana ijye kuguha azajya agaragara mu bikorwa ugiye gukora mwavuze ngo amen ariko haleluya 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 imana yambwiye ngo nta banke nimwe uzatinya kubitsamo niko imana yambwiye ngo nkubwire nta banke nimwe uzatinya kubitsamo Imana yambwiye ngo ubwire ngo ntago wari wazenguruka isi uzayizenguruka ibi bihugu byo mu isi bikakaye uzatunga amafaranga yabyo ariko mwavuze ngo amen ariko haleluya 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 fasha gato nguhanurire hagira uniza gatwe ka kwari ameza ntago yashobora kuhagera hagira uniza gatwe ka plastic kamujanire hagarara kwa ko gatebe ni kavunika turakagura gahagarareho mwakomeye imana mashariko ihangano kajeho uhagare nurangiza uzamura amaboko yawe ntacura abayesa arakuramira ntagira kugusha imana iramye wahubwire ngo ikuvanye kuri esikariye wari uriho uyu munsi wa none imana iraguteruye irakuzamuye abakubonaga munsi yawe nawe ugiye kubabona munsi yawe twakomera imana amashyi menshi cyane haleluya ariko imana irakuzamuye irongera irambwira ngo nta muntu n'umwe uzakumanura niwuhindura amateka uwarumushumba kabumwa irongera irambwira ngo nkubwire ngo nta burwayi nta bicurane bizasuzugura ubuzima bwawe amen mama imana irakuzamuye imana irakuzamuye imana irakuzamuye imana irakuzamuye imana irambwiye ngo nkubwire ngo hari aho washatse kugira ngo umugisha unyura basiyani baratu baraboneka n'abatopiya n'abageshemu bashyira redi boroka kuwo mugisha imana irambwiye ngo uhereye aka kanya imana wavuze ikubise seni barati ikubise tobiya ikubise geshemu imigisha yawe irani twese haleluya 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 mwavuze ngo amen ariko amen hari umushinga we baborotse hari umushinga wagize aho itambikamo imana irambwiye ngo uyu munsi wa none
abari bawitambitse imbere imana ibavanye imbere y'ubuzima bwawe amen yicarire bavuze ngo amen ariko haleluya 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 garuka umva ikindi imana imbwiye ariko imana irambiye ye ushobora kuba warakunze Kenya ariko Kenya ntagari uzasazira uragiye vuba uragiye vuba uragiye vuba abantu ba Nairobi bangurike barabizi barabizi ubuhanuzi buhano ibuhanuzi bumanutse biba birangiye baribuka umupasteri mpeta kubwira ngo reka mwereze muri Canada imana itimutwara ikira gihugu imana ikigukuyemo waba ugikunze wogoza ikira ruragiye mu izina rya Yesu haleluya ariko haleluya haleluya imana iraguteruye n'umuryango wawe nikivuze imyaka maze muri Nairobi haleluya bwana sifiwe ariko abari hano haleluya abari hano haleluya ariko abari hano haleluya haleluya haguruka umuntu wese haguruka agira ikintu afata gira ikintu ufata haguruka ngiye guhanura dahanura mu izina rya Yesu gira ikintu ufata gira ikintu ufata haleluya haleluya ureba hanura kubita hatara kwanduriza ikintu cyawe mwavuze ngamene ariko amen haleluya haleluya zamura zamura cyane rimwe kabiri gatatu uhitushira hasi mwavuze ngamene ariko rimwe kabiri gatatu imana irambwiye ngo urakunkumuye uyu mugora bukunkumuye ibyari bikuriho urakunkumuye ukunkumuye ukunkumuye kubura ushako imana irambwiye ngo urakunkumuye ibyari bikuriho urabirekuye ibyari byaragutsikamiye urabirekuye mwoye haleluya ariko haleluya imana irambwiye ngo umuntu wese waje anarwaye umuntu wese waje anarwaye arataha ari muzima mu izina rya Yesu twese haleluya ariko izina ryanjye ryahindutse mabadiriko izina ryawe ryagize rite ryahindutse zamura imana icubahiro izina ryawe ryahindutse izina ryawe ryahindutse imana iri kumbwira ngo hari abantu isubije ku imoko y'ibere igiye kongera kubatetesha hari abantu bongeye gufata imoko y'ibere hari abantu bagiye kongera konka haleluya bari baracukiye imburagihe imana irongera bonkeje bari bazi ngo ntibizashoboka bigiye gushoboka bari bazi ngo ntibizemera bigiye kwemera akira imoko y'imana ugiye konka ugiye gusubira ku ibere igiye kukonsa bagiye kubimenya amahanga azabimenya aho utuye bazabimenya karitsiye bazabimenya akagari kazabimenya umurenge uzabimenya akarere kazabimenya zamura haleluya haleluya mukora mubwire ngo barabimenye yemwe babye imana yamwe ngo mbabwire ngo uyu munsi umunezero udasangwa mu mitima yanyu amen teraniro haleluya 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 mani rambiye ngo nkubwire ngo Haleluya ariko Haleluya Sangu takugejeje Amen Mani raho kugejeje Haleluya ariko aho bari baragutegeye Mani rakuzengurukije usagera agaciro bakwatse Mani rakagaruye Haleluya ariko Imani gutereke n'intebe itandukanye niyo wari wicayemo imana nikivuganye nawe aho wari wicaye imana irahakwimuye ikwicaje ahandi imana irambwiye ngo akira izindi nyama ku mubiri wawe imana irambwiye ngo ubaye uwo kwifuzwa imiryango yaragutaye ariko imana ntiyagutaye irakugarukiye zamura haleluya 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 imana ihinduye ibyicaro hinduranye na mugenzi wawe muhinduranye wicare aho mugenzi wari yicaye Imana ihinduranye ibyicaro ibyicaro amaze iminsi bazi ngo nibyo wicayemo Imana yahinduye hindura terericara aho ngaho muhinduranye muhinduranye mubwire mugenzi wawe ibyahindutse ibyicaro byahindutse ibyicaro bagusizemo si byo bazagusangamo aho bagusize si byo bazagusangamo
tambuka hano waturutse rwaza wazanye nande nubwa mbere wateranira hano hereze imana icyubahiro mbonye warubaye ikirage nyakirage ntongere kuvuga imana ikurinze gufatwa n'indwara yo kutavuga imana ikurinze gufatwa n'indwara yo kutavuga haleluya amagura amaze iminsi akurya ukuhe kuri kukurya imana irambwe ngo iteshije agaciro ubutaka batwaye bwa wakandagiye mu minsi mike wari ugiye kuba pararize akaguruka akagera neza ntikongere gukora oya wibinyerekana imana iri kubinyerekana ibyo wambwiye se witangira kunyanga ngo nakako kafashwe oya reka mvuge ibyo imana inyereka imana irame nkubwire ngo uyu munsi wanone ikuvanye agacumura akaze ndabona umucucu batwe bawushira mu gacuma ngo ko kiriya gicuma kidahaguruka ngo kigende nawe bari bakugize ariko imana uyu munsi wanone abarozi barahombye ku buzima bwawe haleluya abarozi barahombye ku buzima bwawe uyu mucucu imana uteshaje agaciro uyu mucucu batwaye imana uteshaje agaciro mu izina rya Yesu amen imana irimbwiye ngo ikuvanyeho uruzerero kuzerera imana irambwiye ngo ariko ni ijambo ryo kwiyahura ryavuye he ijambo numva kwiyahura aha ngo yifuje iki yifuje iki ariko nta yindi mikorofoni mumuhe mikorofoni uyu munsi ngo byagenze bite muri iyi minsi byarabaye nifujije urupfu bitewe n'umugabo wari umaje gushaka undi mugore uyu mumama mbonye yarifuje guhita yapfa kwiyahura mbona ari imana isa nk'iyatangiriye byarangiye umugore wari uguteye kwiyahura imana irambwiye mubwire ngo igufiteho byinshi itari yakora umudayimoni wo kukubwira ngo iyahure uhereye aka kanya imana imugukuyeho igiye guhindura ubuzima bwawe kabiri imana irambwiye ngo umugabo mureke imana iramuzanye utamuhamagaye niko imana imbwiye umugabo imana iramuzanye wowe utamuhamagaye azaza gushaka wowe ntago uzajya kumushaka twese haleluya ariko amen imana irabazanaga irabazanaga dore ngo barande ibi birakoraga sha ibi byo gusenga ibyo gusenga ibi byo gusenga bifite inzara ziruta izahegege ibi umugabo agiye kugushaka bimenyekane kwa kandagiye hano uyu mugabo agiye kugushaka azatangira ashake n'abana bagutumeho ndakubwira ibimenyetso bigiye kuba we ntihagazaza deragite azagutumaho abantu ariko imana irambwiye ngo umutima wawe uzamubabarire uzamubabarira dore mureke mbabwire dore abantu bazi ngo ibintu bikoraga birakoraga hari abazi ko bikoraga ngo bahereze imana icuba ibi birakoraga ngo yaraje umugore agiye kumva yumva saa mbiri zino mu rwanda ari gukomanga hashize iminsi itanu ubuhanuzi bumanutse noneho umugore abyukira iwanje kare kare saa kumi n'imwe ahondagura urugi arambwira ngo sekazu ngo mbonye imana nkumva ariko ngo mbonye imana mbonye imana ntimana irihe mbonye imana ntirihe mbonye imana ntirihe bwira mugenzi we ngo birakoraga ibi birakoraga haleluya ariko birakoraga hereza imana icyubahiro uje kwiyicarira tambuka mushiki wanjye w'inyuma wampaye mesaje vuba so that itadusengera abantu wowe mama wanjye mana mvuga ibigwi by'amaboko yawe mana nzavuga ibyiza wankoreye bya bihe byari bikomeye warabihinduye mana we haleluya haleluya nifuje gushima imana uyu munsi n'ubwa mbere mfashe mikoro pe ariko ndabishobora mpagazanga kumwaza satani nshimye imana bwa mbere kuko yampaye agakiza yambabariye ibyaha ariko twakomera imana amashe icya mbere imana yamukoreye yamubareye iki ibyaha ndongeye nshima imana ko yanyongereye iminsi yo kubaho
n'uyu munsi yawe unyongereye ishimwe. Nateguye gushima Imana ku cyumweru. Satana neza kubyimba, ndabyimba mbyimba fesi ahantu hose nk'umuntu bakubise arambuza. Na none uyu munsi narinje nurira kagare ngeze ku bukorikori, irindi gare ryikoreye imifuka y'amakara rirankubita. Nubwo nsimbuka ku gare ariko sinagira icyo. Imana ishimwe ko yangekanye ngereranye uyu munsi iki gihugu ari na wampaye umushumba wanjye ngo azansengera azamfasha. Niko Imana imubwiye koko ngeze hano Imana ihita ibivuga atari ya anabizi. Imana iramubwira ati inkoreye massage kandi yarayikoze. Ubu natangiye kubyimbuka, nsigaye nanyeganyega nkabyina nkumva umugongo biraza. Imana ishimwe, nzatanga ubuhamya. Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe. Haleluya. Ariko hari abantu bafite iby'Imana bakore ngo bavuge ngo haleluya. Hari abantu bafite Imana bakuye ngo bavuge ngo haleluya. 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 Harabitegura ko hari iby'Imana irabakora ngo bavuge ngo haleluya. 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 Hari ibyo dufite adukoreye, hari n'ibyo iradukorera ku bw'uyu munsi tuyereze icyubahiro. Haleluya, haleluya. Haleluya. Mwaguruke mbasengere noneho twakura umukozi w'Imana twongere tuje mu cico cyo gusengera abarwayi dutahe. Mwaguruke. Ndumva nshaka gusengera umuntu wese wajana haguruke. Nshaka kugusengera umuntu wese wageze hano. Mwavuze ngo amen ariko. Amen. Umutwaro wazanye hano Yesu ukoreho. Mwavuze ngo amen. Amen. Ngo wa mugore ntago yaciye imbere yaciye inyuma kusa akora ku ncunda y'umwenda. Akiyikoraho ku ncunda ahita ba amarasara kama bamuzima. Uyu munsi wanone bimenyekane kwakoze kuri Yesu. Mana mu izina rya Yesu. Haleluya. Uri Mana y'amahoro. Ufite ubutware n'ubushobozi. Ufite imbaraga urahambaye. Bana bawe twumvishije byinshi. Twumvishije ijambo ryawe. Twumvishije ubuhamya. Twumvishije ubuhanuzi. Izina ryawe rishimwe. Tugukomeye amashyi. Ibyo byose wabitugaburiye. Twumvishije indirimbo zo zose waziduhaye. Tukongeye amashyi. Twongera Imana amashyi ku byo yaduhaye. Uhereye aka kanya umuntu wese wageze hano umutwaro yaje yikoreye, reka umuture, reka umuture, reka umuture, reka ugirire neza ababyeyi biriwe hano, babone ineza yawe, babone urukundo rwawe. Reka ugirire neza abagabo bageze hano, babone ineza yawe. Reka ugirire neza abakobwa bageze hano, babone ineza yawe. Abasore babone ineza yawe. Umuntu wese uri hano umutima we wumve wakira igitangaza. Umutima we wumve ubohotse. Umutima we wumve hari aho uvuye n'aho ugeze. Abari babuze ibyishimo ubaha ibyishimo. Daturi iterambere, daturi iterambere. Nirukanye umwuka w'ubukene mu izina rya Yesu ndawirukana. Ugenda agenda mu bantu ukabatera kwiganyira, ukabatera kwiheba. Nirukana, nirukana inyatsi, nirukana inyatsi, nirukana inyatsi. Ndaderevera, ndaderevera ubuzima bwabo. Nirukana inyatsi, nirukana karande katika jina la Yesu. Ndatura amavuta, amavuta kandagira amateka twavutsemo, amateka mu bisekuru ndayakandagira katika jina la Yesu. Amateka atubesha habi mu izina rya Yesu ayo ndayatwika. Zamura amaboko yawe, zamura amaboko yawe, zamura amaboko yawe, zamura amaboko yawe cyane, zamura amaboko yawe cyane. Vuga ngo mwami Yesu, tena mwami Yesu, iyi saha, iyi saha, iyi saha, turi imbere yawe, turi imbere yawe, turi imbere yawe. Twakiriye igitangaza, twakiriye igitangaza, twakiriye amahoro, twakiriye umugisha. Vuga ngo nakiriye umugisha, vuga ngo nakiriye umugisha, vuga ngo uyu mwanya, vuga ngo uyu mwanya, ibyanze gushoboka, byanze gushoboka, vuga ngo birashobotse, vuga ngo birashobotse, vuga ngo birashobotse, vuga ngo nari nicaye muri ntibishoboka, nari nicaye muri ntibishoboka, vuga ngo nari nicaye muri ntibishoboka, vuga ngo nicaye muri birashoboka, vuga ngo nicaye muri birashoboka, ibyanze kwemera biremeye, vuga ngo bire
biremeye, vuga ngo biremeye, komera imana mashi, komera imana mashi, vuga ngo biremeye, vuga ngo biremeye, vuga ngo biremeye, vuga ngo biremeye, vuga ngo ngiye gushima, vuga ngo ngiye gushima, akanwa kawe kagiye kuririmba mashime, akanwa kawe kagiye kuririmba mashime, inzawe byanyazwe, mana irabigaruye, byawe byatwawe, Yesu arabigaruye, sifa kwa Mungu. Komera imana mashime cyane ushimira imana kubyikoze ku bw'uyu munsi hagararaho ngaho hita uhobera mugenzi wawe hita uhobera mugenzi wawe muramutse muhobeye mubwire ngo uhuye n'ibyawe byagiye uhuye n'ibyawe mufata umukomeze mubwire ngo uhuye n'ibyawe ibyawe byakire ibyawe byakire pokeya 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 mufate mukomeze ufata umukomeze uvuga ngo Imana ihinduye indirimbo mu kanwa kawe ugiye kuba ugiye kuvuga ibigwi by'Imana mukomeza ariko komeza ibyawe ibyawe ngibyo urakoze data nizeye kubikoze mu izina rya Kristo Yesu Amen piga makofe komera Imana amashime cyane bye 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 wa mubabaro we bye bye byakuba isezera hariko Sezera bye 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 bye